Data turagushimye kuri umubyeyi, tugushimiye imbabazi zawe n'urukundo rwawe, tugushimiye uburinzi bwawe watweretse umunsi ku munsi, tugushimiye kuko uri umubyeyi wacu bwite, tugushimiye ko waturonse mu gise cy'amaraso yawe, tugushimiye ko wemeye kwitanga ukajya ku musaraba I Golgota, tugushimiye ko watweretse imbabazi zawe aho abantu batari kuzitwereka, tugushimiye ko uyu munsi tuguwe neza, tugenda twishimye, tugenda twisanzuye, kuguma umutekano n'amahoro asaga waduhaye, suko twakoze ibyo gukiranuka, suko twakoze imirimo myiza, nta cyari kutuvugira kindi ahubwo urukundo rwawe nirwo rutuvugira uyu munsi, amaraso yawe niyatuvugira uyu munsi. Niyo mpamvu imitima yacu iguwe neza, niyo mpamvu imitima yacu yuzuye ishimwe, niyo mpamvu imitima yacu idafata guceceka na gatoya, kuko twibutse ineza yawe. Turagushimye Data, turagushimye kuri mwiza, umutima wanjye unezerewe unejejwe n'urukundo rwawe, umutima wanjye unezerewe unejejwe no kugira neza kwawe, kandi umutima wanjye unejejwe n'ibyiza byawe byinshi utwereka umunsi ku munsi. Iyo tugenda mu isi, umwanzi aba adushakisha kugira ngo aduhitane. Iyo tugenda mu isi, umwanzi abagambiriye ibibi byose kuri twe. Iyo tugenda, umwanzi abashaka ko dupfa ndetse tukarimbuka. Ariko kubwo ikimenyetso cy'amaraso utubonaho tubona gukiranuka. Aha uturwanira intambara nyinshi, izo tuzi n'izo tutazi. Harizo amaso yacu abona, harizo intoki zacu zijya gukoraho, harizo amatwi yacu yumva. Izi ngizi zari zikomeye, izi ngizi ntitwari kuzitsinda, izi ngizi ntitwari kuzivanamo. Ariko nyuma yuko upfuye, nyuma yuko umennye amaraso ku musaraba, wabonye ko uburinzi bwawe budukwiriye kandi butubaho umunsi ku munsi. Nta giciro twishyuye, nta kintu twatanze kugira ngo tube turiho, byose ni ubuntu bwawe. Ineza yawe tuyibona umunsi ku munsi, uko bwije n'uko bukeye, tubona urukundo rwawe. Utubeshaho, uratwambika, uratugaburira, uradutunga, ndetse iyo tugeze mu bikomeye ugumana natwe. Mu burwayi bw'abakomerewe, inshuti zidahari, umuryango udahari, wowe urahaba. Niyo mpamvu uyu mwanya tukuzamura icyubahiro ku bwa benshi bakize indwara, nubwo hari benshi bakibabazwa n'umubiri. Turi mu isi bibaho, nkuko Salomo yanditse akavuga ngo mu isi munsi y'ijuru ikintu kigira igihe cyacyo. Abari mu mubabaro kuba ari mu gihe cyabo, ubagenderere ubereke ineza n'urukundo biva kuri wowe, kuko agahinda n'umubabaro bafite nta wundi wabibakiza. Abari mu nzu y'imbohe bumva nta byiringiro, nta wundi wabaha ibyiringiro usibye wowe, ni wo wabaremera ibyiringiro. Abari mu buzima bubagoye, b'imfubyi, abapfakazi, abadafite shinge na rugero, abadafite kivugira, abadafite ubitaho, nta wundi wabagirira impuhwe, nta wundi wabagirira ubuntu usibye wowe, kuko ari umubyeyi tubona, ndetse ubasha kuvugira batagira kivugira, ubasha kurengera batagira kirengera. Reka buri umwe wese akubone mu gihe cye, kuko benshi bari mu gihe cy'umubabaro, abari mu gihe cy'ibyishimo, abari mu gihe cyo guseka, abari mu gihe cy'umunezero. Reka nabo basange mu gihe cyawe cy'umunezero, kugira ngo bakomeze kunezererwa mu icyo gihe. Ariko ntibibagirwe imirimo yawe, ntibibagirwe gukora kwawe, ntibibagirwe aho wakuye n'aho wagejeje uyu munsi, ntibabyibagirwe, kugira ngo barusheho gukomeza kuba mu bwiza bwawe. Ejo badahura n'igihe kigoye kikabavuna, ejo badahura n'igihe kibakomereye kikabagora. Data nyiringabo, kenshi tuvuga ibyo twumva, tuvugishwa n'amarangamutima, kenshi dukora ibyo twumva, dukoreshwa n'amarangamutima. Ariko biradukwiriye ko tuyoborwa n'umwuka wera, kugira ngo umwuka wera abe ari we utugenga umunsi ku munsi,
kugira ngo mwuka wera ariwe utuyobora buri umwe wese akubone mu gihe cye kandi buri umwe wese yumve neza yawe igendagenda muri we reka imiryango ibabaye kubw'urushako reka imiryango ibabaye kubw'urubyaro reka imiryango ibabaye kubw'ababyeyi reka imiryango ibabaye kubw'abavandimwe uye guhuza kugira ngo bashire hamwe data nyine ingabo nta wundi mutabazi numwe nta wundi murengezi numwe kuko umwanzi yirwa yirukanka hanze ameze nkahashaka abaconcomera ari ku burinzi bwawe bakuri twewe reka bashomere ubahakazi ikubaremere ubuzima reka bagenze uko bikwiriye abifuza gushaka nabo baremere imiryango kuko nabarifuza kubaho bifuza urubyaro baho urubyaro kuko bumva imitima yabo yanezererwa ifite urubyaro cyangwa se bafite abana kandi koko niko bikwiriye nabo baremere cyubaro kibicaye kukuru umubyeyi igihugu cyacu ucyagurira imbago ugiye umugisha aho tujya abaza batugana inshuti kugira ngo turusheho kugenda tubona connection ikwiriye kandi uhereye mu nzego zose guhera ku mukuru w'igihugu kagera mu nzego z'ibanze reka buri umwe wese yumva ubwiza bwawe usaba muri we ndetse n'umunezero tuka kuri wowe kugira ngo nababasha kureba uwo bareba babone mu bwiza bwawe ndetse uwo munezero ugere kuri umwe wese kandi data nyiri ngabo ibyo urabishoboye kuko umugisha utanga ntago uba mu mubabaro cyoro kibi cyawe kuri umubyeyi ari hano ku nsakazamajwi twicaye cyangwa se nicaye umwanya dukwiriye kwaguka kugira ngo buri umwe wese abashe kumva ibindi byiza bituruka cyoro kibi cyawe kuri umubyeyi mu izina rya Yesu Kristo nyiringa urakoze amen reka mbashimire mwese abo twabanye mbifuze kugubwa neza mbasabira umugisha w'Imana kandi ngira intu bwiza bw'Imana mubane namwe ubabaye humura data arahari unezerewe nawe bamugiye cy'umunezero ariko ntiwibagirwe umuremyi wawe buri umwe wese abe mu gihe cye yumva ko data hari kandi hari byo amwifuzaho nta kindi nuko muramya ganja birama muva azarazuka bamuze nase Imana dukwiye kuyiramya nk'umubyeyi umunsi ku munsi hanyuma rero ineza y'umwami Imana ice mu maso yanyu ndabakunda mwese aho twabanye reka tuzasubire nanone kandi yari kuzo emi kuri mikoro yaradi